Ubu ahangaha gutya hakobaguritse kubera ibirahure by'imodoka do. Iki kiba cyayishyize hehera. Alo, yes man, yo my brother, shit. We Talibani, bimeze bitariko. Umva noneho nkubwire ukuntu bimeze mu bitotsi byarashavana. Ubu ntabwo uzi ko ibyitotsi sarura ingonera, uzi ko wabyibagiwe wowe. Njyewe ubu tuvugana nicaye hahandi kuri ka kabari, niho nicaye ubu ngubu, ni wiki neza neza gutya. Utagira ngo ni cya gihe twahazaga dufite ngo bibiri ngo magana angahe. Reka reka, ubu ngubu noneho amafaranga mfite ushobora gufata injangwe, imbeba, inka, intama, umuntu, muri ibyo byose nta na kimwe cyasimbuka. Cyangwa se nkafata umukire aho ngaho iwanyu winda, nkamufata nkamukuba mu muhanda, namugeza hirya nkamuterura nkajya kumuvuza. Turashize none. Ayo niyo mafaranga mfite. Wambwa. Noneho reka nkwereke hansange urebe ibintu dukora vuba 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 vuba. Gira vuba, akete akete akete, sawa. It was at this moment he knew. We niko Tariba, uwo muduzanye, umuntu uzanye icyaka nk'ikitorosho, bimeze bite man? Uzi kuri sérieux man, numvaga uri bya bindi byawe byo kubeshya beshya aho ngaho biba biri aho man. Nkuye mu bitotsi yewa n'ingonera n'iki n'iki, urabona ko ni danger. Ndabona utanakaraba no mu maso. None se do? Ako sura rinda wiranguza, dore usanga akambere maze kukaminina. Cyaze bro, ni wowe wanjye ubundi. Wakigoryi we, kuzanye inda ukibagirwa no kuma peace man. Man, nyine urabizi ikinyobwa nicyo cya mbere. Shyiramo hano, bagiye kuhakora icyo bita ameza. Ugize ngo iki? Za turubo, za konyage, intare y'irungu, imikamba, ibiki n'ibirasa kwaha byose barundi hano. Tugiye kunywa agatuza icyo bita guturitsa agati. Gashwingi se wakagosheje hehe? Noneho mbwira, ndabura muvande. Njye wumva nkubwire, nirashe kwa cyayi kire ngo ni kamanayo, urakibona? Ndakireba kiriya. Kimwe kindi imeze nk'akabindi kambaye isengeri. Nuko. Aha noneho sinzi ukuntu nirashe gutya ku idirishya ryiwe gutya, nuraho ndasuka gutya, mba mbonye miliyoni mu modoka muri kabine. Warasa Miliyoni se iravuga? Njye nimwe nayibonye. Miliyoni se hari umuntu ukigendana miliyoni mu modoka cyangwa amafaranga mu Umva ndagasingingira. Cash. Vuga ngo noneho ni nimba bijyanye ngo ivoka y'ingo imanuka ihiye, njye nayabonyemo bita mfata itafari rya danger kubita ku kirahure ndakishwanyaguza, bita nirasamo. Dore ubu ahangaha gutya hakobaguritse kubera ibirahure by'imodoka do. Muraruneka nawe ra. Nagira ngo numve ko ibintu uri kumbwira ari original. Oya, ni original, we ntugire ikibazo. Noneho rero sasa banirashemo mba nayakuye, nimara ugafata gutya ndirutse ndi n'isasu niyo wari unkukiza itamfata. Hashaho ugira ko ibikabyo uri kisa ku buryo ritagufata, ryakumena ahubwo n'umweyo rikawutatamura. Ahubwo tuve muri ibyo ngibyo byo kwiyemera, ibyo bikabyo ni ibyo muri filime z'impinga. Tabure wari uvuze ugiye gutumiza iri hehe? Banza uyikusanye neza, ubanza udekore, ubundi twitemo. Okay. Sibyo? Reka noneho duhamagare Mucoma. Mbayo. We yowe yowe, abaye iki? Abaye iki? Je reka nkubwire, aka kanya miliyoni wavuze irashize. Zana amayo gato ngo njye ikintu nshaka, shyira ahangaha. Bashaka ko ungurira indaya. Mbana kandi hano n'ibiraya zirahari hano. hari indaya nabonye. Bikora ibibi. Original, nshaka ko ungurira indaya. Nginyi. Indaya, miliyoni ntabwo irashira. Indaya. Ndaya. Ndashaka nyine kugira ngo Turashize none. Kugira. Ndashaka uwucenje. Mu gaferege. Mu gaferege ndashaka kuvingiza. Ese inzoga zose nasinziye ziri hano urazinyweye, urazirangije koko? Ngurira n'izindi, ngurira n'izindi. Njye ndashaka kunywa, ndumva icyaka cyambanye icyorezo, kandi urafata na roge urayishyura. Uzi ko nkangu nabwiye ngo amafaranga arahari, we ntugire ikibazo, sibyo? We ntugire ikibazo. Hajya twariye. Twariye. Twariye ingurube yose, ahubwo ya nkoko, iyo nkoko iraza cyangwa ntabwo iza? Ufite ikibazo cy'amafaranga, ube tuza, tuza, sibyo? Tuza, tuza. Aho si wowe? Okay, urangiye, ndagukunda ku izina ry'Imana yo mu ijuru, ndagukunda. Cy'umusaraba nkurenge, ndagukunda. Reba, Yewe, kugira ngo niba amafaranga mpite nguhamagara ngo vuba tuyarye. It was at this moment he knew. Telefone nayisize hera. Halo? Yego, ni Kidomoro muvugana. Se Wanjiku. It was at this moment he knew. Ngo ngo iki? Ntibishoboka. Talibani mu kabari? Jesus. Muri iki gitondo? Ariko se ibi ni ibiki mwokagira Imana? Uriya mwana uzi ko ananiye? It was at this moment he knew. Umva, reka nkubwize, niho uri se? Reka nkubwire, ubu nonaha tuvugana njye ndaje magusanga. We Talibani, dore papa wawe, dore papa wawe nguhiye ari he? Dore nguri hariya kuri gate. Turatambona. Igora. Kibaye ikigoryi noneho, walahi. It was at this moment he knew. Vipi zawe wowe muze? Bimeze bite ko umuntu uri kuzinyegurira komande yanjye ucurukura, bimeze bite? Atansiyo, ibi ni byo mwirirwamo. Bande se? Ko Njye ariho amafaranga yagiye ashiriye. Njye nawe se turaziranye? Ako se muto, ese serive, ibi ni ibiki? Uyu muntu mwamunkijije ari mu biki ko ari kunywera inzoga? We petit, witonde, nyuma yo kuzinywa naza kugushyiramo n'iki. Ugize ngo Urumva neza? Ahubwo reka nze mbanze nicare tuvugane shaka senze. Mu bigaragara, byanze bikunze hano urabona ko hari umuntu mwari muri kumwe, kandi njye nje byanze bikunze mfite amakuru y'uko yari ari hano. Uri kumva neza? We mbesire, witonde, njyewe ubu hano nje kureba umuhungu wanjye kandi. Hano se nyine urabona birumvikana, hano hari hica abantu babiri, ariko ni umukobwa twari turi kumwe, hari aho agiye, araje agaruka. Ushaka kumbeshya? Urabona tungana ku buryo ushobora kuba wambeshya wowe? Yego nyine ntabwo tungana, ariko ntabwo ndi kukubeshya nyamuneka. Nese ko utahoze hano, abari bahicaye urabazi wowe? Ndashaka kumenya umuntu wundi mwari muri kumwe hano. Ni umukobwa, aragiye. Ajya he? Ubu wasanga agiye no gukora ibikomeye, ibyo banyweye inzoga wowe urabizi. Ndamushaka. Nyine Ndashaka se. Talibani, kuko byanze bikunze igihe cyo hano Eh? mfite amakuru neza, ndashaka Talibani. Ngo Talibani? Sha, icyumweru cyose kiratobotse ntaramukoza n'ijisho. Yowe, yagiye se. Ngo nagiye ngenda njya he? Ku Ukeka ko nagenda nkusize?